abantu benshi batandukanye cyangwa se ingo nyinshi zigiye zitandukanye usanga zitameranye neza ziba zihangayikishijwe n'ikibazo giterwa n'uko biba bitagenda mu rugo neza mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina cyangwa se mu bijyanye no kubaka urugo. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi rero nibyo tugiye kuba tugarukaho, tugiye kukubwira uko wabikemura kandi utiriwe ujya gufata iriya miti yongera akanyabugabo, dore ko bamwe bajya kuyifata ugasanga nta kibamariye banayishoyeho amafaranga. Ariko uyu munsi nk'uko maze kubimenyera mu biribwa by'umunsi cyangwa se mu biganiro byacu by'ubuzima tugenda tukugezaho ibiribwa bigiye bitandukanye, uyu munsi ikiribwa twaguteguriye ubushakashatsi bwakozwe bugaragaza yuko gishobora kukongerera ubushobozi bwawe mu gutera akabariro. Icyo kiribwa nta kindi, tugiye kureba uko wakoresha tangawizi mu kongera ubushobozi bwo gutera akabariro. Icyo usabwa nta kindi ni ugukora subscribe kugira ngo tujye turushaho kubana umunsi ku wundi mu biganiro bijye bitandukanye ndetse n'amakuru tukugezaho umunsi ku wundi. Ngiye waguteguriye iki kiganiro nkaba ngiye kukikugezaho, nitwa Emmanuel Niringiye Umukiza. Ikaze. Bugiye nubwo tutabizi, tangawizi ni umuti ukomeye mu kuvura indwara zitandukanye ndetse no kurinda kuba zakwibasira. Tangawizi ishobora gukoreshwa mu kongera imbaraga mu gutera akabariro, haba ku bagore ndetse no ku bagabo by'umwihariko. Ishobora kandi kuvura ingaruka zatewe no kwikinisha igihe kirekire. Mbere yuko tureba uko wakoresha tangawizi wivura cyangwa se wiyongerera ubushobozi bwo gutera akabariro, reka tubanze turebe niba tangawizi nta ngaruka igira ku mubare w'intangangabo. Ubushakashatsi bugaragaza ko kujya tangawizi byibuze garama 100 ku munsi byongera umubare w'intangangabo, bikongera ubushobozi bwazo kugenda ndetse bikabinongera umusemburo wa testosterone mu mubiri. Umusemburo twakubwiyeho kenshi cyane mu biganiro bijye bitandukanye twagiye tukugezaho, n'ibiganiro twakoze akamaro k'inyanya ku mubiri wacu, akurusenda rw'icyatsi n'ibindi testosterone twagiye tuyivugaho kenshi, kuko ibyo nabyo ubwabyo byifitemo kuba byongera uwo musemburo bikaba byakongera n'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Kujya tangawizi rero cyangwa kuyinywa mu cyayi bikaba bitongera imbaraga mu gutera akabariro gusa, ahubwo bishobora no kuvura ikibazo cy'ubugumba ku bagabo kikavaho burundu. Reka nkomeze nkugezaho ubushobozi bwa tangawizi mu kongera imbaraga mu gutera akabariro no mu kuvura ubugumba. Tangawizi ifite akamaro kanini ku mubiri wa muntu, hari nako kayiha ubushobozi mu bijyanye no gutera akabariro. Icya mbere twavuga kuri tangawizi ifasha no mu kuvura ubugumba ku bagabo no ku bagore. Tangawizi ifasha umubiri kongera amaraso atembera hirya no hino mu mubiri no mu gitsina. Ibi bigatuma igitsina kimara umwanya munini gifite umurego. Nanone tangawizi igabanya ibinyabutabire bibi n'uburozi buba mu mubiri. Ikindi nakubwira kandi tangawizi ituma umubiri uvura umusemburo wa riteyine mwinshi. Nanone kugiye tangawizi byongera umubare w'intangagabo n'umuvuduko wazo, ikanatuma imirerantanga ikora neza. Ibyo rero bikaba byavura ubugumba ku bantu bafite iki kibazo. Ikindi nakubwira kandi tangawizi yongera amaraso atembera mu mubiri. Kujya tangawizi cyangwa kuyinywa bituma amaraso atembera neza mu mubiri, ndetse hari n'inyigo yagaragaje ko binagabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Ibinyabutabire dusanga muri tangawizi bituma imitsi yaguka, ibi bigatuma amaraso atembera neza mu mubiri yiyongera, bikanarinda ko amaraso yakipfundika. Uku kongera amaraso mu mubiri bituma n'amaraso agera mu myanya ndangagitsina yiyongera cyane, igitsina kigafata umurego umwanya munini, bikaba byatera imbaraga mu gikorwa cyo gutera akabariro kikanamara umwanya munini. Ubu abantu benshi batangiye kwibaza uko bakoresha tangawizi ngo babashe kongera imbaraga mu gutera akabariro. Nibyo tugiye gukomerezaho. Kugira ngo ubashe kwivura iki kibazo cyo kubura imbaraga mu gutera akabariro ndetse no kunanirwa gushyukwa n'abafite ikibazo cyo kurangiza vuba, wakifashisha tangawizi wayifashisha ute? Ukwiye gukoresha tangawizi indimu n'ubuki. Tangawizi ikungahaye ku ntungamubiri nyinshi zifasha mu mubiri wa muntu, iyo rero yahujwe n'ubuki bigira akamaro kanini. Niba ushaka kwikorera uwo muti wa tangawizi nawe, nta kindi usabwa ni ugukora ibi ngiye kukubwira kandi ukabikora witonze, ukabikorera mu gikoresho gifite isuku, ugakurikiza amabwiriza yose. Mbere na mbere fata indimu zikiri nzima uzikatire mu mazi. Ikindi kandi canira indimu n'amazi bibire neza kandi igihe kinini. Ongera muri ya mazi agafuka tangawizi, bikure ku ziko bimare nk'iminota 5 biteretse biri kuvamo huriya mwuka. Suka mu gakombe y'amazi y'indimu na tangawizi, ubundi ubiyungurure neza cyane, ubone ko nta wundi mwanda urimo, bimeze nk'amazi.
Vangamo ubuki muri ayo mazi n'indimu wavanze. Ikindi kandi numara kuvangamo ubuki, hanyuma hashira akanya gato unywe iyo mvange byibuza kabiri ku munsi. Mu gihe gito utangira kubona impinduka. Hari akamaro kagiye gatandukanye rero katangawizi muri rusange, uretse kuba yongera akanyabugabo ku bagabo mu gihe bari gutera akabariro. Hari indi mimaro myinshi igiye itandukanye igaragazwa n'abahanga cyangwa se ubushakashatsi bugaragaza ko tangawizi ifitiye akamaro kanini umubiri wacu, karimo kongera imbaraga mu gutera akabariro nk'uko twabivuze ku bagabo no ku bagore, kuvura ikibazo cyo kunanirwa gushyukwa ku bagabo, kuvura ikibazo cyo kurangiza vuba, kongera amaraso hatembera mu mubiri no kuvura ikibazo cya hypertension. Ikindi kandi tangawizi ifasha mu kongera intangangabo mu bwiza no mu bwinshi, kongera urukundo kubera igikorwa cyo gutera akabariro kiba kigenda neza. Dore ko mu biganiro twagiye tubagezaho iki gikorwa cyo gutera akabariro kitagenda neza mu rugo, ni amahoro na byishimo na biba bihari. Indi mimaro nakubwira mu ncamake, harimo kuba tangawizi ifasha mu kuvura imiswi, ifasha mu gusukura ibice bitandukanye by'umubiri. By'umwihariko akenshi hari igihe dutinya gusura ugasanga ibyuka bitangiye kutuvugira mu nda. Biriya byuka iyo bizamutse aho kumanuka ngo binyure mu kibuno, bishobora kwangiza inyama zoroshye zo mu gice cyo hejuru y'amara. Niba ibyo bijya bikubaho rero, iyo ufata tangawizi ntabwo bikiba bikikubayo. Tangawizi kandi idufasha mu igogorwa, kurinda kanseri, gusukura no gusohora uburozi mu mubiri. Tangawizi kandi ifasha abagore batwite yaseseme no kuruka bya mu gitondo. Uyu ni umuti wabyo. Tangawizi nk'uko abantu benshi bamaze kubimenyera banayikoresha kenshi, ifasha mu kuvura ibicurane. Kubirimo vitamine C bifasha umubiri kongera ubudahangarwa, bityo bikaba byawufasha guhangana n'ibicurane. Muri tangawizi habonekamo ibyongera ingufu garama 17 n'ibice 77, hakabonekamo proteine garama 1.82, hakabonekamo isukari garama 1.7, hakabonekamo sodium miligarama 13, hakabonekamo vitamine B6 ingana na miligarama 0.16. Muri tangawizi kandi habonekamo calcium ingana na miligarama 16, hakabonekamo vitamine C ingana na miligarama 5, hakabonekamo potassium ingana na miligarama 415, hakabonekamo magnesium ingana na miligarama 43, hakabonekamo phosphorus ingana na miligarama 34, hakabonekamo zinc ingana na 0.34 miligarama, hakabonekamo vitamine B9 na B11, hakabonekamo B2, hakabonekamo B3, hakabonekamo ubutare miligarama 0.6. Dusoza, tangawizi ni nziza ku mubiri wa muntu, hituma igikorwa cyo gutera akabariro kigenda neza, ikongera umubare w'intangangabo ndetse ikanatuma igikorwa cyo gutera akabariro kigenda neza muri rusange. Imvange ya tangawizi, indimu n'ubuki nayo ituma tangawizi irushaho kugira imbaraga n'ubushobozi mu kuvura iki kibazo.